Ndagusuhuje ukomeje gukurikirana ibiganiro byacu. Ni kuri Good People Shows, dukomeza kuvuga ngo kora like, subscribe, share ndetse na comment kugira ngo n'undi wese ayobone, cyangwa se kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu aho uri hose ku isi. Kandi tugikubwira ngo tugushimira wowe wakomeje gukora subscribe, tukuvuga ngo komeza ubane natwe mu biganiro tujya tukugeza, mu makuru, mu kiganiro Menya. Ewana, ni byinshi cyane tukugezaho, amakuru y'ibyamamare, amakuru y'abasitari, kugira ngo ubashe kuba wakomeza kubana natwe, ndetse n'inkuru z'urukundo ntabwo twabasize. Tugira ngo rero dukomeze tukubwire ngo kora like, share na comment ndetse na subscribe. Aha ngaha rero twari turi kwitemberera, tubona inkuru y'akababaro rwose, inkuru y'impanuka muri Rulindo yabereyeyo, aho imodoka yagize itya ikarenga umuhanda, ikarenga umuhanda. Reka tukubwire ibyahabaye, tukubwire ibibazo yateje, cyangwa se ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye, aho inkuru igira iti: "Imodoka nini yo mu bwoko bwa Isuzu FRR yari itwawe n'umunyamahanga iturutse mu karere ka Gicumbi yerekeza mu mujyi wa Kigali yakoze impanuka aho yagonze ibyuma by'ikiraro irakirenga, ibihagamamo hagati. Iyo modoka yari ipakiye imitobe. Ubwo yageraga kuri icyo kiraro cyambukiranya umugezi wa Rusine giherereye mu mudugudu wa Karera, akagari ka Muhaza, mu murenge wa Ntarabana, umushoferi wari uyitwaye abikekwaho ko yaba yari ananiwe, ari nayo ntandaro y'impanuka, nubwo iperereza rigikomeje." Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda mu Ntara y'Amajyaruguru, CP Jean Bosco Mwiseneza, yagize ati: "Iperereza riracyakorwa, gusa birashoboka ko uwari uyitwaye agatotsi kaba kamwibye biturutse ku munaniro, yahagera akananirwa kuyobora ikinyabiziga ahakwiye. Ni ibintu tukigenzura neza ngo tumenye intandaro yabyo." Ifoto yafashwe ubwo impanuka yamaraga kuba igaragaza iyo modoka inagana hagati mu byuma by'icyo kiraro, munsi yayo hatemba amazi y'umugezi. Icyakora ngo ku bw'amahirwe nta muntu yahitanye. Imana ishimwe cyane kuba nta muntu yahitanye. Tumaze iminsi twumva impanuka z'imihanda zibera mu mihanda zigatera impanuka, abantu bagapfa, ariko Imana ishimwe kuba nta cyabaye cyangwa ngo akomereke, uretse imodoka ubwayo yangiritse hamwe n'ibyuma by'icyo kiraro yangije ubwo yabigongaga. CP Mwiseneza asaba abatwara ibinyabiziga kwitwararika igihe cyose, by'umwihariko muri ibi bihe by'imvura bikunze kurangwa n'ubunyereri bwinshi, mu kwirinda impanuka. Ati: "Abatwara ibinyabiziga ni ingenzi cyane kujya babisuzumisha kenshi. Baba bakwiye kugenzura ko feri, amapine n'ibindi byose bituma ikinyabiziga gikora, bagasuzuma ko bikora neza, bakongeraho no kwirinda umuvuduko urengeje igipimo ikigenwa mu gihe bwatwaye kigenwe mu gihe batwaye. Igihe umuntu yumva ananiwe cyangwa atameze neza, aba akwiye kwirinda gutwara ikinyabiziga kugira ngo atikururira ibyago bishyira ubuzima bwe mu kaga." Iyi mpanuka ubwo yamaraga kuba, hitabajwe imashini ya rutura mu guterura ibintu biremereye, aba ariyo ivana muri icyo kiraro kiri ku rugabano rw'umurenge wa Ntarabana n'uwa Masoro. Dukomeza kuvuga ngo kora subscribe, like, share na comment kugira ngo ubashe kubana natwe mu biganiro bigiye bitandukanye, kugira ngo ubashe kujya ukomeza gukorana natwe, cyangwa se gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu. Nta handi wabikura, nta handi wakura amakuru nk'aya yizewe. Ni kuri iki kinyamakuru cyacu cy'Abanyarwanda cyitwa Good People Shows. Muri kumwe nanjye Goodman. Mukomeze kugira umunsi mwiza, mukomeze kugira amahoro y'Imana, mukomeze kugira impagarike n'ubugingo, kugira ngo Imana ikomeze kubabashisha gukora ibyiza. Turabashimiye, mwari muri kumwe nanjye Goodman. Salam shalom.